Reka mbabwira ngo umwe mu bahanzi bagizweho cyane hano mu Rwanda, umwe mu bahanzi kazi bakunzwe cyane akaba Queen Butera Knowless, mama Butera Jeanne, umuhanzi kazi Butera Knowless yavuze umuhanga mu gutunganya umuziki yakorana nawe hagati ya Ishimwe Clement ndetse na Elementi. Umuhanzi kazi urimo bagezwe hano mu Rwanda uzwi ku izina rya Butera Knowless yavuze umuproducer yakorana nawe hano mu Rwanda. Uyu muhanzi yavuze ko bibaye ngombwa ko ahitamo gukorana n'umuha producer umwe kuri album ye ya 7 yahitamo Ishimwe Clement hagati ye ndetse na Elementi ndetse na Nisima wo muri Uganda, yavuze ko aribo bantu yahitamo kukorana. Reka mbabwire ngo ibi byose bitangaje mu kiganiro yagiranye na Tech Choice Live. Ibyo ngibyo ni byo Knowless yaje gutanga.